Kama uwa kwa mitanya kwa ijiambi. Tazuko na mbuge ni vyo vini wazetu kwa ime na kanga ura nyanyi. Na sharita ya mbuge tingose ni uwa ni kazi kawo. Ibi bjaba ya mjitondo chokuru yu wa gata tu. Tariche shesha tuzu kwa gata tu vile na makumnyabili nine mkagari kakabeza. Au yu mugore ngwa rasa nga kora kazi kwa kuchuroza. Ababa hao kazi na kindanga miru. Ngo nyuma yuko ibibazo byari byamubanye rusobe akabura yepfo na yaruguru yafashe umwanzuro wo kushaka kwiyambura ubuzima ngarika hani nabitewe n'isindwe umwe mu baturage baganire natwe uhamye ko yabanje kumugurira inzoga ngo ndetse akanamubwira akagiye kwiyahura ngo nawe akamubwira ko nimba ashaka kwiyahura ngo biraza kumukoraho yabidutangarije muri aya magambo yamaye ndangamuntu amicyatanu bishira tatu Ambwa ati Yego ndaje gatanu bangurira ubwawo ya 300 tabizana abwira Sharito kwa muganga baturanye abati ngiye kwiyaho tukubwo mfite ibibazo byinshi cyane niko nabibonye imiti yarage kwiyahurisha ni iyihe tabizize ko nabonaga ari ibintu byumweru biri mu kirahure Ni Sharito yarahari umuganga. Nzo nari kuvuga ibiki ngiye bamaye ugwagwa ndi kumugwa. Kama ugwagwa mitanya kwiryana. Nzo ko namubwiye ni byo bintu waze tukabimena kanga uranyanya. Na Sharito yamubwiye ati gose ni wiwe ni kazi kawo. Ntawamuhote ntawamukubise ntawaki. Bamwe mu baturage nicyo cyatumye barya karungu bavuga ko uyu warebereye aya makuru kugeza ubwo uyu mugore yaragiye kuyambura ubuzima ngo nawe yakabaye abiryozwa n'uyu mugore yaramuka agarutse mu buzima nawe ngo akaba yabihanirwa ngo kuko yashate kwiyahura twebwe tucyumvise mu gitondo ahubwo yakagombye kugihanirwa nubwo yakira kugira ngo atazagira n'undi byongera Urana wabari mu makosa koko yakagombye kubwira abaturage bagatangirira hafi hakiri karatarabudongibi. Hacyo ni umuturage usanzwe ariko yakoraga ibintu by'uburayi. Nzi ngo yiyahuye gute gusa n'umuse ngo yiyahuye ni ibintu yanyweye, sinzi ngo yanyweye ibiki, ariko ibintu byo kwiyahura ntabwo biba ari byiza kabisa uri umuntu mukuru. Oya akoraga umwuga w'uburaya twe tumuza akora umwuga w'uburaya nta kandi kazi tuzi yagiraga oya twe ukuntu twabyakiriye ntabwo wakwakira inkuru nyongiyo neza ntabwo twabyakiriye neza kabisa ntabwo umuntu ukwiye kwiyahura buriya niba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose ugomba kwegera mugenzi wawe ukamugisha inama akakugira inama ubundi niba ikibazo gihari kikahava ntabwo wafata iki ubundi kwiyahura ni iki nububwa aya makuru yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Mukandori Marie Grace aho yashimiye abaturage babashije gutabariza uyu mugore ngo mu busanzwe wabarizwaga mu itsinda ry'abahoze bakora umwuga utemewe ufatwa nk'uburayi uyu madamu yarasanzwe aba yabaga mu itsinda ry'abahoze bakora uburayi mu gitondo rero ngo abaturanyi be babonye arimo gutaka avuga ko arimo kuribwa mu nda hanyuma babona yifata mu nda arira ngo mu nda arimo kumurya yinjira mu nzu yinjiye mu nzu abaturanyi be bajyamo bamukurikiye babona agacupa ngo k'umuti witwa kiyoda yanyweye ya umwe yari yo mpamvu yaribwaga mu nda hanyuma nibwo bamuhururizaga ambulance iraza imujyana kuri centre de sante ya Koronumu yo mu murenge wa Kimisagara so yarakiri rero yarakirimo gukurikiranwa ubwo namara gukira nibwo tuzamufasha gukurikirana kumenya icyabimuteye n'impamvu dushobore kumuganiriza ku makuru abaturage bavuga ko abarebereye uyu mugore wari ushatse kwiyambura ubuzima ko bakabaye babiryozwa na makuru yatewe utwatsi n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ayo makuru ntabwo twahagararaho kuko ntabwo twabihamya abaturage bavuga ibyo bashaka ntabwo rero twamenya ukuri kwabyo ariko natwe nk'ubuyobozi nicyo dushinzwe kugira ngo tubashe gukurikirana no kubasha kuganiriza abaturage tunabereka ko kwiyahura atari umuti wo gukemura ibibazo ahubwo ibibazo bikwiye gushyikirizwa ubuyobozi bakabafasha kubikemura kugeza kuri ubu uyu mugore twahaye amazina yabazikoraho kubw'impamvu z'umutekano we ubwo twakoraga iyi nkuru yari agikomeje kwitabwaho n'abaganga mu bitaro bya Koronumu biherereye mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge abaturage basaba ko muri aka gace hakagombye gukorwa
ubugenzuzi bwihariye mu rwego rwo guca inzoga zituruje ubuziranenge zihacururizwa nka kimwe mu bishobora guteza umutekano muke byo byari binatumye uyu muturage yiyambura ubuzima. BTN TV mu murenge wa Mwima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Nuko bivugwa na abaturage mu rinjye wa Kivumu wa karere ka Rutsiro ngo ku mugoroba w'ejo kuwa mbere umugabo utwaga kuri Furesiyani ngo yagwe muri iki kiro gihuza akarere ka Rutsiro na Rubavu ngo ahita asiga ubuzima. Gakuru Rusiyani ni umwana wa musaza wanjye n'umwisengeneza wanjye. Gakuru Rusiyani yakoraga mu mugi wa Gisenyi yarasigaga amarangi. Ubwo Gakuru Rusiyani yabatashye mu masaha moya umumotari amugejeje hano. Hanyuma rero umumotari amumurekeye ngo yambuke. Nibwo yatsutse hariya kwa iriya ngangu. Gakuru Rusiyani yashinje y'umutwe. Gakuru Rusiyani yageze munsi yapfuye. Abaje kumukuramo basanze yapfuye yavunaguritse amaguru n'amaraso ari kuva mu matwi no mu kanwa. Ni musaza wanjye namubuze. Namubuze agahinda kanyishe k'ababana. Nagahinda kanyije k'ababana rwose turi kubirebera abandi bacu bashije rwose bakoze kuriya muhanda bagubikika ari ng'abayobozi batubereye hejuru bari kutureba rwose turi abaturage baturwanya bagakora kuriya muhanda basaza bacuweka ariko bapfa nabi kuri kariya kageni. Ikintu kimbabaje ni bano bana n'umudamu wenda akini ndabwo yavuye no mu nzu afite n'umwana warwaye kanseri. Bakomeza bavuga ko ngo basanze nyakwigendera yashenjaguritse. Tutwabonaga amaguru gacagaguritse gari kuregarega gutya twumva ko nibura ari amaguru gusa ariko kumbi yari yajanjaguritse umubiri wose n'umutima yajanjaguritse yagezeyo yarangiye. Twakagombye kurega karere ka Rubavu n'aba bantu bo bakagombye kuba kaje gakaba kari kubashinguza kuko nibo babiteje iyo baza kuhakora ndabwo aba baturage baba bari kugwamo ngo bapfe bari kugwa hese bari bagwa he kandi umuhanda ukoze neza urabona hariya nunzira nyabagendwa wari umuhanda waduhuzaga akarere ka Rubavu na ka Rutsiro abana bacu bose bajya ku mashuri kandi sinangira ngo twabimenyesha abanyamakuru keshi n'ubuyobozi burabizi sinaba bambere baguyemo harimo abandi bagiye bagwamo bakavunagurika nabo mushaka mwajya no kubareba kuko barahari. Nanone kandi bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zafashe iki kiro kigakorwa ngo kuko yashyize imyaka isaga ibiri biyamaje inzego z'ubuyobozi ngo ariko ntiyakirakorwa. Icyo turi gusaba Perezida wa Repubulika umubyeyi wacu nadutabare imbaga y'abaturage tubashije ari inzara iratwishe. Ibintu bitukaga muri ngora iyo bigeze kuri iyi ngangu kuri iki kiraro ni ugusubirayo n'abaturutse mu karere ka Rubavu batuzaniye kubiryo nabo ndahobobo nabo babinyuza inzara iratwishe. Turi gusaba Perezida wa Repubulika umubyeyi wacu ngakora muri minisiteri y'igihugu ngadutabare naho ubundi abantu bagiye kwashirira uyu muntu nyakwigendera Gakuru Rusiyani abaye umuntu wa kane kuri iki kiraro. Ku muro wa telefoni itangazamakuru riganira na Murirwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yarisubije muri aya magambo agira ati abaturage nabo ubwabo bashishoze ntibakanyura ahantu hashyira ubuzima bwabo mu kaga aba hari inzira nubwo yenda yaba ari iya kure bakayizengurukamo aho kujya kunyura ahantu ngo ni ukubera ko ari hafi kandi hashobora kubashyira mu kaga. Nicyo twavuga ariko bumve ko tubazirikana rwose. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko hagakwiye gushyirwaho ibimenyetso bigaragaza ko uyu muhanda utagikoreshwa ngo kugira ngo muri iki kiraro hatazagira abandi baturage bahagwa bakahasiga ubuzima. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu ntara y'Iburengerazuba. Ubwo rero ndasaba umuryango ushinzwe guharanira ikiremwa muntu ndetse n'ubutabera ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yandenganura ku bw'akarengane nagize. Mukamusoni Beatrice utuye mu mujyi wa Kigali akarere ka Gasabo umurenge wa Mbogo mu kagari ka Musave umudugudu wa Kayumba niwe mukuru mu muryango w'abantu 17 babana mu nzu imwe nayo avuga ko igiye kubagwaho barimo abana be abahungu be abakazana be ndetse n'abuzukuru be kuko kubera mikoro make abahungu be bahisemo gushakira iwabo. Iyi nzu yaranaguye kandi turimo turi abantu 17 fite abana bafite abagore barimo n'abana babo. Ni ibibazo bikomeye cyane reba kugira ngo abantu 17 babe mu nzu. Hano hari abahungu 3 bafite abagore babo n'abana babo
nanje n'umwana nasigaranye wa bucura ndimo ndatabaza inzego z'ubuyobozi kuko nanje ndi umunyarwanda ngomba kugira uburenganzira mu gihugu cyambyaye. Musengamana Lavi umwe mu bana ba Mukamusoni Beatrice na Kanyandekwe Auguste avuga ko intandaro yo kuba mu bukene bukabije umuryango wabo wisanze mu byatewe n'imiryango igera kuri 39 bishyuye ibyangijwe ndetse n'ibyasahuye na se mu gihe cya genocide yakorewe Abatutsi ufungiye ibyo byaha. Gusa akavuga ko abo bishyuye nta n'umwe bazimo kuko ubuyobozi bwabazanira urutonde rw'abagomba kwishyura nabo bakagurisha isambu ubuyobozi bugatwara amafaranga bataza bo bugiye kuyaha. Nta makuru dufite yuko muzehe yaba yarabahemukiye kubera yuko abo bantu ntago twaba twarigeze duhuzwa nabo kugira ngo twumvikane uburyo tubishyuramo, ahubwo ubwumvikane twabugiranaga n'ubuyobozi bw'akagari ari nabwo twahaga amafaranga kuko baduhaye urutonde rw'abishyuzaga. Ntago twigeze duhura nabo n'urutonde twahawe, twishyuraga urutonde ntitwishyuraga abantu tuzi tureba. Abantu 39 bazwi n'ubuyobozi bw'akagari kuko ni nabwo bwaduhaye urutonde rwabo. Uyu muryango bavuga ko mu bibazo bafite haherutse kwiyongeraho icyo kubwirwa ko inzu batuyemo yatejwe icyamunara n'umuhesha w'inkiko w'umwuga witwa Mugabe Emmanuel, aho ngo babimenye mu nama nk'uko bigaragara muri raporo y'inama yo kurebera hamwe imanza za gacaca zitarashyirwa mu bikorwa yateraniye mu kagari ka Musave ku itariki 26/2023 ndetse binanemezwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ubwo yabishyiraga muri raporo yahaye ubuyobozi bw'umurenge wa Bumbogo. Bavuga ko nyuma yo kumenya iki kibazo babajije inzego zitandukanye bakababwira ko nazo zitigeze zimenyeshwa icyo cyamunara. Uwo munsi nagize ikibazo mpamagara uhagarariye Ibuka muntu za mu kagari ka Kinyaga, ndamuhamagara ndabimubaza arambwira ati reka reka ibyo bintu simbizi kuko n'umunyesibo nawe narabimumenyesheje duturanye. Aravuga ati si ibyo bintu byaba nta muntu bizi duturanye. Tujya ku murenge, umurenge utubwira ko ibyo bintu utabizi. Mu nyandiko mvugo yirangiza rubanza rwa gacaca ya Maitre Mugabe Emmanuel yakoze tariki ya 14 ukwezi kwa kabiri 2023, avuga ko Kanyandekwe Auguste na Christine Mukarugina bahamwe n'ibyaha byo konona ndetse no gusahura kwa Mutsindashyaka, basabwa kwishyura ibyangijwe ku neza ntibabikora bityo bikorwa ku ngufu. Gusa uyu muryango bavuga ko uvugwa muri iyi nyandiko watumye batezezwa icyamunara ngo yishyurwe basanze bamufite mu bantu bahawe 300,000 kandi ariyo yanagombaga guhabwa. Ubu bakaba bavuga ko batanazi aho ari ndetse bari bamuzi ariko batazi niba ari we wahawe ariya mafaranga kuko nta muntu n'umwe muri 39 bishyuwe bazi cyangwa babonye. Ibyo 300,000 byatumye nterezwa cyamunara nabyo narabyishyuye kuko umuntu wagaragaye yuko ibyanjye byatumye bitezwa cyamunara nawe naramwishyuye. Sinzi yaba rwose nta nubwo wanabwira n'umuyobozi ngo azanamushaka azanamubone. Abaturanyi b'uyu muryango nabo bavuga ko batigeze bamenya amakuru y'iki cyamunara bityo babona ibyakozwe bitaciye mu mucyo bagatangaza ko uyu muryango wakabaye ufashwe ugahabwa ubutabera. Cyamunara kiratangazwa, cyamunara iyo kidatangajwe urumva ko kirafefetse. Iyo umuntu agiye gutezwa cyamunara agomba kuba amatangazo ku maradiyo bikamanikwa ku tugari no ku mirenge, ibyo rero ntibyigeze biba. Urumva ni nk'ubujura kandi bakabateza cyamunara batanigaragaje nibura ngo bagaragare anababone. Nuko umuntu yarenganurwa. Murenzi Lucky Benjamin bigaragara ko waguze iyi nzu mu cyamunara ituwemo n'uyu muryango. Ku murongo wa telefone twamubaje inzira yanyuzemo kugira ngo agure uyu mutungo, tumaze kumubwira icyo twifuza kumenya yigira nk'uta twumva akupa telefone ahita yikura ku murongo. Mbonye rimwe mwaguze icyamunara mwakimenye gute online cyangwa bamanitse amatangazo? Halo, ndabumva neza. Halo, ndabumva neza. Twagerageje kuvugana kandi na Maitre Mugabe Emmanuel ku murongo wa telefone atubwira ko ari buduhamagare kuko ahuze. Gusa kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ntiyongeye kutuvugisha, ubwo bombi bazatuvugisha iyi nkuru tukazayigaruka mu makuru yacu ataha. Yaba ubuyobozi bw'umurenge wa Bumbogo ndetse n'akagari ka Musave nabo bahamya ko batigeze bamenya amakuru y'iki cyamunara cyabaye, ariko bagiriye uyu muryango inama yo kugana inkiko kuko arizo zabafasha mu gukemura iki kibazo. Ibarushimwe biwe Kike V Christian, BTN TV, i Kigali.